Misile z'ibitero by'Uburusiya mu karere ka Prudinka hafi y'umujyi munini wa Kharkiv zasize amazu amagana ari amatongo. Ariko abarokotse bahatuye barashimira abanyamerika bitanze bongera kububakira aho ubu bamwe mu baturage bafite aho bongeye kwita imuhira. Katarina na Valentine Povarayev bamaze imyaka 47 babana. Nyuma gato babanye bagiye gutura mu majyaruguru ya Prudinka hafi y'umujyi wa Kharkiv. Nyuma yaho biyubakiye inzu yabo aho barereye umuhungu wabo n'abuzukuru. Twageragezaga gushora imari kugira ngo tugire imibereho myiza, bityo uko tugenda dusaza nk'uko babivuga twagombaga kugira icyo tugeraho. Inzu ya Povarayev yasenywe mu gihe cy'ibitero by'Uburusiya muri 2022. Kubw'amahirwe aba babashije gutabarwa bajyanwa ahandi. Mu kwezi kwa mbere kwa 2024 bubakiwe indi nzu nshya aho bashimira ibikorwa by'urukundo rw'abanyamerika babafashije. Ahari wenda iyi nzu itaza kuba umuyonga nari kugira utuntu tumwe na tumwe ndamura, wenda nk'ibikoresho byo mu gikoni, ariko ibintu byose byarayoyotse. Cyakora turashimira umuryango w'abanyamerika kubera iyi nzu. Svitlana Mila niwe washinze umuryango witwa To Ukraine with Love. Ducishirije ni nko kuvuga ngo tujyane urukundo muri Ukraine. Uyu Mila ni kavukire w'umujyi wa Kiev muri Ukraine, ariko yimukiye muri leta ya Utah muri Amerika afite imyaka 17. Yashinze ikigo gifasha abanyeshuri bo mu Burayi bw'Uburasirazuba kubona buruse zo kujya kwiga muri Amerika. Igihe Uburusiya bwateraga Ukraine, Mila yatangiye gukusanya imfashanyo yo guha bene wabo, ibyo yahise atangira gukora nk'akazi ke gahoraho. Ndashimira cyane abanyamerika buri munsi bumva ko hari ahantu hari intambara kandi ko nibatabafasha nta wundi uzabafasha. Aba bashimira abanyamerika bavuga ko imiryango igera kuri 500 y'i Kiev, Kharkiv na Chernihiv yahawe amazu mashya yo guturamo kuva muri 2022. Inkunga ya mbere y'amadolari ya Amerika agera ku 55,000 yatanzwe n'urubyiruko rwo muri leta ya Idaho. Chess, umuhungu wa Svitlana, washinze umuryango wo gukusanya inkunga y'abanya-Ukraine hamwe n'inshuti ze arizo London Murphy na Lachlan Harker, bakoresheje ikiruhuko cyabo cyo mu mpeshyi mu gukusanya amafaranga ahantu hatandukanye yo gufasha muri iyi gahunda. Nabonye hari icyo bakeneye, ndibaza nti byagenda gute ari uri mu kaga nka kariya. Ntangira kumva ko ngomba gufasha. Nabonye amafoto y'abantu bari mu kigero cyanjye, byanteraga agahinda. Mbona uko barimo bagorwa badafite aho bikinga. Mu mpera z'umwaka wa 2022 abahungu bakiri bato bagiye muri Ukraine bakora video yerekana inzu zasenyutse bagamije gushishikariza abantu gutera inkunga igikorwa cyabo cyo gufasha. Nimudufashe abanya-Ukraine bari mu ntambara. Ubwo yasuraga Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri 2023, Viktor Yushchenko wahoze ari perezida wa Ukraine yashimiye aba bana b'abahungu ndetse abaha imidari kubera igikorwa bakoze. Numvaga nshaka kugira icyo nakora. Numvise by'umushinga wo kubaka amazu, ariko ntibyari byoroshye kuwushyira mu bikorwa. Noneho ndatekereza, ariko se kuki ntabikorana n'inshuti zanjye? Mbere y'intambara Uburusiya bwagabye kuri Ukraine, agace ka Prudinka karimo amazu agera kuri 900, none ubu agera ku 100 yarasenyutse burundu.